ntago ntago najya umvuge ngo mvuge ngo Miss Rwanda ni company nkuko nabivuze I made it pretty clear kare ntago ntago ntabwo ntabwo Naomie yigeze ananirana ko ntabwo yigeze ananirwa gukora inshingano ze nka nyampinga w'u Rwanda ntabwo yananirwa gukora iyo tuvuga ngo umuntu yarananiranye sinzi exactly kunanirana uri kuvuga ariko agerageza bishoboka byose gukora inshingano ze nka Miss Rwanda gukora ibyo umu Miss Rwanda agomba igihugu so kuvuga rero ngo yarananiranye nge nka representative wa organization ntabwo byemera yuko yananiranye kandi kuba hari amasezerano ataragenze neza n'ibintu bisanzwe ataragiye mu buryo nk'uko byari byateganijwe n'ibintu bisanzwe ikindi ntago nakomeje kubivuga nta tegeko ririho rivuga yuko umumis agomba gukorera at least ntaryari ririho ntago rero bivuze yuko kuba atarayikoreye hari iki igikuba cyacitse yadashyize gufata inzira ze kuko yabonaga yuko ari byo biri beneficial kuri we kurusha kuba yakorera muri company and we truly value that tubihereza agaciro turabyemera ikindi nta kunanirana I don't think it's a good term to use umuntu nyampinga w'igihugu wabaye nyampinga nta ndibaza nta bikorwa bibi muri amufatiramo nta bikorwa bibi turamufatiramo ahubwo yadesize gufata inzira ye which we understand kandi turamusupportinga in that new journey not so new now muri iyo journey ari gukora ndizera yuko icyo ngicyo gisubijwe ikindi wari wabashije sorry ikindi wari wabashije business ye yihariye like I said whatever cyateza umukobwa imbere ikintu cyose cyateza umukobwa imbere nka Miss Rwanda turagisupportinga kuba ari gukora business ye yihariye cita nawe wamamaza cita TV se byose urayi brandinga cyane bishoboka byose kuko ni yawe you feel it sibyo nawe rero kuba brandinga zoe nuko nibye arabizi arabifeelinga ntabwo ari nta bitandukanye nuko yajya ku branding indi company sibyo kuko nibye arabyumva arabizi so icyo ndibaza nta kibazo kirimo cyane hanyuma wabajije ku mpamvu atigeze agaragara hano habayemo kwibeshya kuko na Lilian Miss Rwanda 2018 ntabwo yari muri press conference itangira so ntabwo Miss Rwanda yigeze ntabwo Lilian yigeze aba muri press conference itangira ikindi ntabwo imikorere irahinduka turaza kuvugana nyuma imikorere irahinduka ibintu birahinduka ntabwo ibintu byose bizahora biri static ngo niba Miss Rwanda 2019 yahari ni itegeko yuko Miss Rwanda 2020 agomba kuba hari ni itegeko ko ibintu birahinduka urabona yuko pano ndaza kukuhereza umwanya na pano yahindutse ari pano kuko ubushize twari turi abantu bagera muri bane kuri pano uyu munsi turi abantu bagera ku munani so habamo changes habamo ibintu impinduka nyinshi zigenda zigaragara ariko ntabwo nta yindi reason yihishe inyuma yuko Miss Rwanda 2020 atabonetse hano nuko things change ibintu birahinduka tugafata imikorere mishyashya niba afite gahunda ze turazivaluinga azikore niba donc ntabwo ibintu bigomba kuba guhora biri static kuko byagenze gutya umwaka ushize bigomba kugenda gutya uyu mwaka n'uriya mwaka ariko bizagenda ibintu things change hanyuma ikintu cyo kuba yarambuye ikamba Miss Rwanda dukora communication at least iyo biba byarabaye twakabaye twarabibabwiye nk'uko tubahamagaza tugiye kuri mwambika twabahamagaza n'ubundi tukabimwambura ntabwo yigeze yamburwa ikamba Miss Rwanda aracyafite ikamba hanyuma ibindi ndumva ibindi byo nagiye mbisubiramo ikintu cyo guhembwa hari ikintu utarabasha gutandukanya hari prizes imodoka salon ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo byose yarabihawe hari ibihe kuvuga ngo donc yabonye prizes ariko niba atakoranye na company yagomba gukorana nayo agakorera indi company
we truly hope yuko your company muhemba, we know iramuhemba kuko ntabwo yabakikorera ariko ntabwo IF iza donc naifata nka salary ntabwo ushaka guhemba umukozi utakoze sibyo. So niba yarahisemo gukorana n'ahandi ahandi baramuhemba, we hope, at least we hope yuko bamuhemba ariko ntabwo kuvuga ngo yarahembwe ibihembo yarabishyikirijwe, imodoka arayifite, sano arayifite, ibihembo byose agenerwa nka miss byo yarabibonye ariko amasezerano kuko hari uko yagiye agongwa n'imikorere mishyashya ye, turizera yuko ahari aho akorera ubu ngubu ibintu bimeze neza. Ndizera ibibazo bya Chita mbishubije byose. Ikindi Eddie yabajije about the age gap, muri Miss Rwanda ndagira ngo ikintu kimwe kibe clear, ntabwo Miss Rwanda itora umuntu bigendeye kuko wenda afite education imeze gutya, yarangije masters, yarangije bachelors, cyane ko I think yuko na Jolly yabigarutseho muri Miss Rwanda nta kibazo kiri direct, ntabwo nzakubaza ngo molecules za kizingana gute, ntabwo nzakubaza ngo calcula iki n'iki. Muri Miss Rwanda ibibazo babaza ni ibibazo biri general knowledge, ibintu bisanzwe donc ubuzima tubamo bwa buri munsi. So ndibaza yuko kuva ku myaka umuntu w'imyaka 18 akenshi abarangije secondaire kugera kuri 28 ubuzima tubamo buba bujya gusaba buri bumwe. So ntabwo ndibaza yuko it would be a fair competition kuko ntago nzajya kubaza nta mujaji uzabaza umu miss ibyo angamubaze ibyo yize muri mu mwaka wa mbere university cyangwa ibyo yize mu mwaka ngo ni ibyo bidetermining amanota ubundi aba determine n'ibintu byinshi. Miss nta nubwo agirwa miss kuko afite ubwenge bwinshi kurusha abandi, ntabwo agirwa miss kuko ari mwiza cyane kurusha abandi, agirwa miss kuko afite average afite iraruti y'abandi bose. So average ni ubwo bwiza, ni ubwo bwenge, ni uwo muco, ni iyo illustration bibi donc average afite ni umugira miss. So ntabwo icyo ngicyo ndizera yuko ntabwo ari ikibazo really. Experience ushaka kuvuga si sindi kumva neza the experience ariko icyo tureba cyane twebwe nko muri miss kuko ndibaza ubizi hari umuntu ufite imyaka 28 26 ariko wamushyira nko kuri wamuganirisha n'undi muntu wenda ufite imyaka 18 ukumva ibitekerezo birahabanye cyane wa 18 afite. Donc ibi the experience ni twebwe nkuko Jolly yabivuze we really tureba cyane the illustration, tukareba cyane how much research, kandi ibyo ngiye uko umukobwa twatora umukobwa w'inspiring urugiruko w'inspiring abandi bakobwa. Kandi kugira ngo umuntu yinspiring umukobwa yinspiring undi muntu ntabwo inspiring ujyana hejuru inspiring ubundi ujyana hasi. Donc imyaka niba tuvuge ubundi target group yacu n'imyaka hagati ya 12 na 24 gutyo na 25. That's our target group. Those are the people we want to influence the most. Those are the people twifuza yuko baba influenced na miss cyane. So twasanze rero ku myaka 18 yego uri influencing ariko ntabwo uri bugeze aho dushaka kuri influencing kuva kuri yego 12 13 and then ugende probably until 23 ho gato nabwo kandi umuntu wa 23 aba kuruta cyane ntabwo akenshi umwinspiring bihagije. Ikindi kandi twasanze yuko hari abakobwa bari bafite imyaka iyo ngiyo hagati ya 18 na 28 batabonaga amahirwe yo kwitabira irushanwa because of the age limit kubera ko hari limit y'imyaka. Kandi with our research twakoze twasanze yuko international beauty pageants zemera imyaka kuva kuri 18 hari zemera no kuva kuri 16 ikazamuka ikagera kuri 28. International beauty pageants tuvuga nizo twoherezamo abakobwa bacu kujya ku representing Rwanda hanze. So we're like why not kuki to limit abakobwa kugera kuri 24 kandi n'ubundi niyo yagenda muri Miss World afite 28 26 batamwanga. So we thought we could open the space kugira ngo umukobwa wese kuva muri iyo myaka abagiraga imbogamizi yuko barengeje imyaka nabo bakisanga. Ndibaza icyo gisubijwe
ikindi wabajije ku biro ibiro nabwo nabyo tugende Miss Rwanda nkunda kubivuga u Rwanda ntabwo it's not an island ntabwo ari ahantu hahonyine sakarwa u Rwanda ni nibyo dukora byose we want to meet international standards kuko at the end of the day nundi haba me iyo relasi hagati y'u Rwanda n'ibindi bihugu so ubundi muri mu marushanwa mpuzamahanga habagamo icyo kintu cyo kuvuga ngo umu contestant umu representative w'igihugu agomba kuba afite metro 170 ariko ahenshi byavuyeho natwe igituma twabikoraga ahanini byari kugira ngo tumitinge the international standards kugira ngo umukobwa tuzabone umukobwa twohereza ku represent igihugu cyacu hanze mu yandi ma beauty pageants ubu ngubu niba byaravuyeho niba ma criteria yaravuyeho mu bigo byo muri international beauty pageants ariho natwe twohereza mu contestant wacu nibaza yuko nta mpamvu yo kugira ngo umukobwa abe tulimite abakobwa kandi ashobora kuba hari afite ibindi byose ariko akagira miyo mbogamizi yuko atujuje 1.70 niba nta mpamvu igaragara ihari isupporta iyo 1.70 nta mpamvu muri Miss World nta height limit ibaho muri Miss Naive nta height limit ibaho muri Miss Africa nta height limit ibaho so byose rero tubikora tugira ngo tumitinge the international standards kugira ngo nkuko nari nabivuze ntangira Miss Rwanda ijya kujya mu bakwe yabikorera one of the goals zagiyeho byari kugira ngo tuyishyire on an international scale on an international standard so rero twakuyeho izo criteria kuko twabonaga yuko n'ubundi it is the same n'abafite 1.70 azemerwa n'abatayifite azemerwa nta reason ihari isupporta yuko agomba kuba afite 1.70 ndizera yuko icyo gisubijwe ikindi wabajije kuri imikoranire yacu na Miss Rwanda 2020 Miss Rwanda organization cyangwa Rwanda inspiration backup we believe in what is the girl most comfortable with gukorana natwe cyangwa kwikorana gukorana na team iwe kandi ntago sinzi ukuntu nabivuga ariko ntabwo dukoresha ingufu ku mukobwa kugira ngo agume muri company no umukobwa afite 100% right zo gukora uko abyifuje uko ashatse as long as ibyo yahigiye abanyarwanda abigeraho as long as agera ku nshingano ze so kugira ngo rero umukobwa akore ari most comfortable n'iki yifuza ni arifuza gukora wenyine arifuza gukorana na management team arifuza icyo yifuza twebwe kuri twebwe nkunda kubivuga the success of a girl success mu miss watowe ni success yacu kandi ni tumufunga ngakorere muri company bishobora no kutaba productive ashobora kudakora uko abishaka ariko